Yese kano kiri kwifuriza ikaze udukukenye kuri The Hot Live, nizere ko ukomeje kumererwa neza aho uherereye hose mu nce zigiye zitandukanye, haba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Turabashimiye kuba mudukurikirana buri munsi, mudahwema gukurikirana ibiganiro byacu tugenda tubagezaho. Ndagushimiye cyane wamaje ukanda subscribe ku channel yacu The Hot Live. Niba nawe utari wakanda subscribe, nyamuneka kanda subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona izindi nkuru zacu zigiye zitandukanye. Uyu munsi wa none ni amakuru arimo aragenda atrendinga hirya no hino mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ndetse kuri uyu munsi reka tukuzanire igikuru ry'umuhanzi The Ben wamajije kwegukana igihembo cy'indirimbo ye yakoze yise Ni Forever. Imwe mu ndirimbo yakoreye umugore we witwa Wicheza Pamela. Kugeza amagingo angaya, umuhanzi The Ben kabisa ubona ko iriya ndirimbo yayitongeye nubwo yatwaye iki gihembo cyahariye nyine muri Kenya, aho ibihembo nyine byatangiwe, ndetse hari benshi bagiye begukana ibihembo bigiye bitandukanye hano mu Rwanda ndetse n'abandi bagiye batandukanye. N'umumanager witwa Muyoboke Alex. Muyoboke Alex umenyerewe mu kumanaginga abahanzi bagiye batandukanye, harimo ba Charly na Nina ndetse n'aba Urban Boyz ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Uyu nguyu Muyoboke Alex nawe akaba yarahise yegukana igihembo cy'umumanager witwaye neza, ndetse wamanaginze abahanzi mu buryo bwiza cyane, ndetse abakura ku rwego rumwe abageza ku rundi. Ni ibintu byiza cyane kabisa. Ubwo Muyoboke Alex yakubukaga hariya muri Kenya, ari ageze hano i Kigali ku kibuga cy'indege, yakiriwe n'abanyamakuru bagiye batandukanye, bamubaza ibibazo bigiye bitandukanye, bamubaza bati se Bruce Melody kuki akunda kukuvugaho mu itangazamakuru kenshi anagushotora wowe ntagire icyo uvuga? Yahise atangaza ko burya amagambo Bruce Melody yavuze nubwo yamushotoraga avuga ko afite uruhara ndetse n'inda, yahise avuga ko Muyoboke Alex yahise atangaza avuga ati njyewe Bruce Melody sindya iwe, ndabivuze mbivuze kandi nakomeje, sindya iwe kandi simutinya. Bruce Melody ni igikize, gusa ntabwo urundi rwango mfitanye na Bruce Melody, ahubwo Bruce Melody ndamukunda kandi mugira n'inama kenshi buri gihe Bruce Melody mwifuriza iterambere rye. Niyo mpamvu rero njye na Bruce Melody burya nta na kimwe dupfa. Andi makuru tugiye kubagezaho ni uko abahanzi benshi bahano mu Rwanda bakomeje kugenda bakora indirimbo zigiye zitandukanye. Byinshi rero mutegeze mumenya ku ndirimbo yiswe Kashe, indirimbo y'umuhanzi Element yamaze gutangaza ko indirimbo yise Kashe ari imwe mu ndirimbo yakoze, ndetse yakoze atateganya kuba yayisohora hanze ngabe umunyamuziki by'umwuga, gusa yari yarayikoreye umukunzi we ngo azayimuhemo gift nk'impano, ariko nyuma aza gutandukana n'umukunzi we atari yamuhereza indirimbo, niko kuhita afata umwanzuro wo kuhita ayishyira hanze akayumvisha Abanyarwanda ndetse n'abandi bakunzi b'umuziki muri rusange. Nyuma rero baza kubyakira neza kugeza amagingo aya umuhanzi Element akaba yarahise agafata, niko nabivuga, ndetse yahise ajya no mu yindi ndirimbo ya kabiri yise Food twa imwe mu ndirimbo zahise zandika amateka, indirimbo yahuriwemo na Bruce Melody ndetse na Los Kana, ni mega hit kabisa yahise yibona bya hatari. Andi makuru tubafitiye ni uko uyu muhanzi Element agiye kwerekeza hariya Londres mu Ubwongereza, aho agiye gutaramirayo abakunzi b'umuziki, ndetse akaba azajyana n'umuhanzi Bruce Melody. Ubona ko ari ibintu byiza cyane kabisa, umuziki w'Abanyarwanda umaje kugenda ubateza imbere, umaje kugenda ubavana ahantu hamwe ubajyana ahandi, ndetse na Bruce Melody mu minsi ishize akubutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yari yagiye gukorerayo ibitaramo bigiye bitandukanye ndetse n'amaporoje agiye atandukanye, cyane cyane ku ndirimbo ye yise When She's Around, mu ndirimbo nziza cyane iyi indirimbo yaje kwegukana ndetse iza no kujya ku mwanya mwiza muri indirimbo za Afrobeat hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri Billboard. Ni imwe mu ndirimbo nziza cyane yakoranye n'umuhanzi Shaggy, ubona ko Shaggy yamajije kumwambukiriza umuziki we ugeze ahantu hakomeye cyane, aho Bruce Melody kabisa ubona ko iriya ndirimbo When She's Around yamubereye ikiraro, ndetse bifashijwemo na Shaggy
kabisa ubona ko byari ibintu byiza. Ashagi rero ubwo yari mu kiganiro Good Morning America yaje kubazwa impamvu nyine yakoranye ndirimbo na Bruce Melody, abazwa n'uburyo yiyumva yere kumva iyi ndirimbo yakoranye na Bruce Melody When She's a One Defuga Macho. Uyu nguyu Shaggy akaba yese atangaza ko iriya ndirimbo ari rimwe mu ndirimbo yumva kumva aranezerewe, akumva arishimye cyane bitewe n'uko Bruce Melody ari rwo muhazi bafite n'ijwi ryiza. Ubwo baririmbanaga wabonaga ko ari ibintu byiza cyane bari ku introducing iyi ndirimbo When She's Around, ndirimbo yafunguriye amayira Bruce Melody kuri uyu munsi wa none, akaba ari umwe buhanzi bagenda bagarukwaho mu bitangazamakuru byara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubona ko ari ibintu byiza cyane. Andi makuru tuba tubafitiye ni menshi cyane kabisa. Mwege mudukurikirana kuri Dogot Live, reka tubashimire kuba mudukurikirana, mukurikirana ibiganiro byacu. Nimba mutamwakana na subscribe, nyamuneka mukande subscribe kugira ngo mujye mubasha kubona n'ibindi biganiro byacu tugera tubategurira hano kuri Dogot Live. Reka mbashimire cyane kuba mudukurikirana, mukomeze mugire ibihe byiza, mubane n'Imana, ikomeze ibandindire mu byo mukora byose, aho muhereye hose mu nshe zigiye zitandukanye, haba no mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Mubi kumwe nanjye Wispazo Intare Batinya, iriba ridakometerwaho, umuhungu ukunda Imana ndetse n'abantu. Ndabashimiye cyane, mukomeze mugire ibihe byiza. Murakoze, ciao.